Okay, ngaceceka. Tuvuge ko nagusuye, ngambwira byagenze gute sera? Akarabo. Arabagirane nka godora wa ngurube, karabo n'inyuma. Ase kubyutsa uvuga nabi, ntabwo warabiriye? Arya umuswa. Ase ugure kunukira ikibati, si uko abantu barengana. Zibombe sire, urambwira ngo nze kugusura urarwaye, warangiza ukawugenda ubwira abantu ngo warambomoye. Wambomoye ryari? Wambomoye hehe? Nta soni? Yesu we, izina ry'Imana, ibyo bintu niba narabivuze mpita aka kanya. Reka ye. Isaro no kugenda ubwira abantu ngo warambomoye kuko warambomoye. Wapi. Ubundi uruzuye. Ubundi kuki wabivuze? Nyine navuze ibyo nifuzaga. Noneho wongera kubona mvuganye nawe. Shiba, shiba, reka. He needs some milk. Shiba, uranciriye. Never is Basanga inengoye abakatira bakatizi. Bannayuganda, omutemu wuuyo. Niko njya guhagarara mu rukiko ushinzwe ibyaha byo kwimisaraba mu irimbi. Uyu mukobwa uhagaze imbere arawure na nyoko wagutaye ukiri muto kubera icyorezo wari urwaye cyo kurya nk'inzige. Ese wowe nyakugama kumureka imvura iri kugwa, wagira ngo uraruhutse, ukararucuritse umutwe muri wese zo kwa muganga. Uyu mukobwa uri kuvuga uzi aho akomoka? Uramuzi? Ngangurube mweze ibigunguru, murabona umukobwa yakiteza inkandagira bitabo nkamwe ukuntu byambaye, cyangwa muri kwamamariza kampani y'abayezi? Yewe, mwumva uvuga cyangwa se wakumva uvuga wagira ngo wenda uri ahantu heza, cyakora cyo cyangwa yikuremo kano kamatoto. Tutabeshye, ya matora ndaraho hari icyo itwaye? Kuko se ni kidatwaye umuntu w'umugabo arara kuri matora ifite paseri nk'ishu? Gusa iyo ngiyo wayita amatora cyangwa wavuga ko arara ku isaso. Aha uwakumva mwamwihaye. Ubwo rata. Isaro no wowe, tuvuge ko urara kuri matora nziza ra? Cyane rwose, matora nziza guturuka Dubayi. Ubu turebye mu mutwe wawe twabura n'akamatora na gato tuvanamo. Reka, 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 ibyo bibarizwa mu batindi nka ba Stone na ba Mugabo, kuko njye matora ndara iba yambaye umwenda wa simirikwiri. Reka da, reka turebe ko nta kamatora tugukuraho. Aruno, iyi matera yari iri mu mutwe? Cyangwa ni agasego. Ese n'aka tukita akamaterara? Akamatera cyangwa ikimatora. Ariko ntimugapfobye, urabona atari umusego. Aruno, rega nujya ujya kwigamba ujye wibuka ko naje iwanyu nkahita mfata umwanzuro wo kutazahagaruka. Kubera iki sera? Aruno, nagiye kumusura nambaye imyenda y'umweru. Aruno, babwire navuye isa gute? Igitaka. Erega mwiseka mani, nuko ari mu gihe cy'impeshyi, umuyaga wahuha ivumbi rikinjira mu nzu. Aruno, wigerageza kubeshya kuko naje kugusura iwanyu imvura yaguye. Ah, ubwo ugiye kuvuga nk'ibindi kugira amagambo. Mwabivuga se mw'abantu mwe muzi uyu musore afite inziva ku buryo iyo ugiye kumusura imvura yaguye udafite umutaka ugama mu baturanyi. Ubwo si iyo ni inzu cyangwa ni ikibuga? Stop, utangiye kunsebereza inzu. Aha yasebetse ukiyijyamo. Sha, icya mbere ni uko nyishyura. Eh, dore uyu uyishyura ngaha runo. Ibyo mbamo nyishyura 150. Uvuze ngo icya runo? Wibagiwe ko duturanye. Aruno, iriya nzu nimba uyishyura amafaranga menshi, ntabwo harenze 4000. Kandi nabwo harimo amazi n'umuriro n'ibishingwe. Ubwo mu magambo make iriya nzu yishyura inote y'1000. Umutekano usiwo ntabwo awishyura ko mutawuvuzera. Uretse kwibyimbya nk'ikirindazi ukandebera ku rutugu nka mwe by'udukobwa tw'iki gihe twihaye, wangira iki kuri hasi? Mvuye kuri ibyo ngibyo, ntabyumvishe ko yaje kunsura, kandi hano njye nabivuga ko nta n'umwe arasura. Gasurwe ku gituro wangunze ubu si wambwiye ko urwaye nkaza kukureba, hari ikindi cyari kinzanye iwawe? Mission complete, nkuko uyu mufesitiri yafashe goma kuba yaraje. Okay, ngaceceka. Tuvuge ko nagusuye, ngambwira byagenze gute sera? We mu bahungu bangira n'iki n'iki, ntabwo wowe wazamo kabisa. Reka, reka, no, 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 no. Reka ye. Karuno, wowe ntiwambasha pe. Yego rata. Noneho baraburuka imbana yarahacanye umucyo. Nizere ko ibyo uri kuvuga uri gutebya. Shiba, uvugishije ukuri, uyu musore navuze nibyo cyangwa tujya kumwicira ubusa? Mwese muri kwipanga gutyo, ubundi mwarankoye. Ariko twese turagukunda. Naho rero unkunda yarabinyeretse, muzaca ahandi. Uramurangira, uramwiba kubita umwana akabona sha agira ubumboneho wabona iriya nyana y'imbwa ngo ni mugabo. Njyewe mfate umukobwa mukunde mari imyaka yaje mutegereje ngo none yaramugize, ntabwo mbonaho umuntu akarabo. Arabagirana nka godora wa ngurube, arabona inyoko. Ase kubyutsa uvuga nabi, ntabwo warabiriye? Arya umuswa. Ase uri kunukira ikibati suka abantu barengana. Zibombe sire, urambwira ngo nze kugusura urarwaye, warangiza ukagenda ubwira abantu ngo warambomoye. Wambomoye ryari? Wambomoye he? Nta soni? Yesu we, izina ry'Imana, ibyo bintu niba narabivuze nidapfa aka kanya. Nyine narabivuze ariko byari mu mikino. Isaro no kugenda ubwira abantu ngo warambomoye kuko warambomoye. Wapi. Ubundi uruzuye, ubundi kuki wabivuze? Nyine navuze ibyo nifuzaga. None wongera kubona mvuganye nawe. Shiba, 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 reka. He needs some milk. Shiba, uranciriye uretse ibi bibazo abapfumu barabikemura. Jambo bene nyuru, muzamuke, muzamuke! Imbaraga z'abakorikori, sogokuruza, sogokuruza, yewe marume, ngwino ryangombe we! Ndahamagaye, ndahamagaye amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, muzamuke muhurire aha ngaha. Eshe! Dore Satani. Toka Satani kwa jina la Yesu. Yewe, uryangombe, uryangombe, uryangombe! Muzamuke! Utarakaza abakurambere hagaho ngaho kurabika intego zawe ugeze ku ruhimbi ushaka abakurambere. Icara. You know what I need to do? You will Gerageza kwa muganga urakira sha. Mambo uragezwa n'iki? Mu by'ukuri muganga, rero uko umbona aha ngaha, nikundiye umukobwa ubuzima bwanjye bwose, ndamwihiriye, ariko ikintu cyambabaje ni uko hari inyana z'imbwa ebyiri zishaka ku muntu wawe. Nari nabibonye sha, uyu mukobwa ni umukobwa waramukoye se? Muga, ntabwo nyine namukoye, ariko ndamukunda. Dore igipayo ukamugira gute se shaka utaramukoye? Ase muga, wankoreye umuti niba bishoboka. Ngambwira sha, abahungu ni bane ngo tubakoreho. Sha muga, wabyoroye ko nabigendesheje, ni inyana ebyiri z'imbwa, harimo iyo bita mugabo n'iyo bita ngo ni Merisitone. Ariko mana yanjye, mana yanjye! Sha! Nyine z'imbwa zirandembeje, zirandembeje. Kuzubiza akavuyo sha, bimeze bite? Muga, munyihangane, ariko dore nzanye ibyanjye byose. Ziriya nyana z'imbwa uzinkuriye mu nzira rwose, ziriya nyana z'imbwa zirandembeje, dore ngibimo. Yakureba ibikomere kanguka, nuko musore we wishwe n'agahinda, barakurembeje, urashaka ko gukorera iki? Muga, ngengire gutya nikundira umukobwa, umukobwa nawe nkunda nsarire, sinimutse gato nsanga ibihungu byamukozeho akaziga. Ibyo bihungu rero ubundi ndabizi njye arankunda, ariko nshaka ko ibyo bihungu banza ukabimurira mu nzira, hanyuma uwo mukobwa nyine nkajya nsigara muvimvira nyine uwa peka. Urashaka ko mbahubika cyangwa urashaka ko mbashyira ikuzimu kwa Nyamutezi? Ibyo bihungu ni ibyande? Hari inyana y'imbwa ya mbere bita hakaza none indi ya kabiri ya rutura bita mugabo, yo ngo yaranamubomoyesha. Ariko mana yanjye, ariko mana yanjye, ubwo ko nziyahure, mana yanjye, mana yanjye! Ye Aruno, kuri hano? Wose ko uri hano? Waje gukora iki? Icyo nawe waje gukora. Wahageze uteze? Wose ko wahageze? Aha. Aha nyine. Warungabanyije sha. Ubwo se warosize amahoro? Iki ni icyatuzanye ahubwo. Imbwa ziba ziri gushaka kuntwara. Ntukaze gake sha! Vuga, reka nkubwire, mfite ikibazo cy'inyana z'imbwa ziri gushaka kuntwarira umukobwa, urukundo. Gusa urashaka kugutwara umukobwa? Hari muri kwanga sha, uri gutukana. Arakwemera ngo ni imbwa cyangwa nawe uri gutereta sha. Muga, ndashaka izi nyana z'imbwa uzinyikira rwose ukazirangiza. Icyo nta kibazo sha, va kuba waje wambaye wikwije, ugashimisha abakurambere, n'amafaranga avuga sha, igitambo cy'abakurambere ndabigukorera rwose ahangaha. None se muga, ngiye kwica abantu se byaba ari icyaha nanone? Cyane rwose. None se muga, nta kuntu wabanjyanira nk'ikuzimu? None sha, abantu ushaka kugubanya ni bande? Ni muganga, ndashaka izo mbwa ebyiri uzigubanye, harimo iyo bita Runo n'iyo bita Stone. Kandi n'uwo mubebe ndi kukubwira narangije kumubomora, ntabwo nkimukeneye, nawe wahita umugubanya. Kashi no baby, umugubanye nyampinga nyakubura ubwanyu, ushaka kugubanya yitwa nde? Umukobwa bamwita Shiba. Mana umbabarire, ni ubwa mbere ngiye gukora iki cyaha, ngiye kujya mu bapfumu, kandi ni ubwa mbere n'ubwa nyuma ngiye kwicisha abantu. Reka ngwire nuze we. Niba ariko tubanze turebe n'uriya mukobwa ibyo avuga. Tubanze turebe. Reka wayikira kazanira amazina sha mukobwa kubura twese n'ibibazo. Muga, urandeba rwose pe, ndi umukobwa mwiza ufite ahazaza heza. Nari nkeneye amafaranga n'imitungo, none nabonye igisaza gishaka kunjyana mu mago cy'ikidiyasipora, gifite amafaranga menshi kandi nanjye niyo nshaka, none ndabona harimo ikibazo gikomeye. Ikaca mbwira ikibazo ufite, mukobwa mwiza, ndakigukemura bageze kwa mutwarasibo. Umva rero muganga, nkubwize ukuri, nifitiye umusaza w'umudiyasipora, ariko hari ibitipe bitatu bikomeza kunyizirikaho, nshaka kunkurira mu nzira kugira ngo mbone uko nibanira n'umudiyasipora wanjye neza. Mbambwira amazina y'abasore, umukobwa mwiza we, bagukoreye mu nzira. Hari icyitwa Mugabo, hakaba hari n'icyitwa na Sitomi, ariko hari n'ikindi kigenda kibunze amagambo cyitwa Runa, aba aricyo uheraho. Yesha kamwe ku katsi ukubanyiriza icyo bita Runo, icyo bita Runo sha, ujye kukigubanya. Hafi hafi hafi, muga, uko tubona hano twese tuvoma hariya, tuba turimo hariya dukosa akanama, turavuga ati natwe hari umukobwa dushaka kwica tukamukura mu nzira. Niko ko aho ngusobanuje kwicara. Sha, wikijijisha wowe, ibyo turabizi, twanakumvishe kuva kare twari turimo hariya, natwe tugiye kukugubanyisha. Tuze tukugubanya. Urase sha, namwe mushaka kwica? Yego rwose. Mupfa kuba mufite amafaranga menshi. Twebwe amafaranga tuyafite, ahubwo twebwe dushaka ko noneho umukorera utuntu tw'ubugeni n'ubufindo nyine, ibyo nabyo se wabishobora? Ukagira inkuru rero, ushaka ko mukora wowe bufindo? Nzemuka, ikintu nshaka numvishe nanjye nyifuriza ibibi, ndashaka ufata ibere ry'iyo ukarishyira nko mu gahanga. Yewe, wa mukobwa nta kintu dupfa cya danger, wenda njyewe wamuhindura igikara. Uzi ikintu ngewe numva wamukorera? Wafata nk'igitsina cye ukagishyira ku gahanga. Mwese mufite angahe, basore? Muga, dufite 5. Niko se ko ufite angahe ngo ngukorere ya gahunda washakaga ko ngukorere kubicisha? Muga, ngenda rwose nkanafunze, ariko bankuriye mu nzira. Mwese mwongeraho, abasore. Njyewe ngo nkubwire mugabo, njyewe mfite 25,000, wakongeraho na ya 5 ya mbere akaba 30, nawe shyiraho amafaranga. Nanjye ndashyiraho 20. 50. 50. Aruno, nawe komaza, ufite angahe? Ye Aruno, ufite 100 imbere n'inyuma. Yego nyine, si ugukomaza se, tugereke sha muga, twari dufite 50,000 igiceri cy'100. Cyamunara kujya kwirimbisha muko we nta kintu wongeraho. Muga, ngenda ndongeraho 20, bibe 70 afunze, ubankuriye mu nzira. Nani mafaranga mwongeraho? Muga, twebwe dufite 50,000 n'igiceri cy'100. Niko muko. Ngenda guha 100 rifunze. Nta mwongeraho. Twebwe noneho dufite 50 turi babiri. Uriya ntawe urimo. Na rya jana muri kure, abasore. Rya jana ryari iryanjye, kandi urabona baranyihakanye, kandi nk'umuntu ugira impuhwe urabona ko bantereranye. Muko yashyire kuri mama mwereke mwekuruka sha, muri ntabwo mwahunga umuvumo. Reka ye. Ariko muga, bariya abagabo babiri babihorera, Aruna bari uheraho, umva umugubanye, wenda bo bareke batahe, kuko niwe ugenda uvuga ngo yarambomoye. Genda kungabanya muga, n'ubundi ngoma disingo ntabwo mba mpfuye sha, akiza kiri beach. Mu mazi. Turashize none.